ahita ategura urutoki ati ngura urutoki ishyiramo terivi noneho mugihura bwa mbere se yes arabwira ngo terivi uwo munsi nyine impeta z'ubwo yikuye umukobwa baramubwiye ati none se ko umuntu yateye ivi ntago umuherekeza ari sheri wawe nuko ati reka nze muherekeze aramperekeze tumanutse twigiye hepfo gatoya mpita mpabona akabari ndabwira nti ariko ngino tubanze tuganire ubundi turebe mu masaha 3 z'ijoro masaha 3 saa 3 n'igice nireka turebe ko twakicara hano umbwire uri we tumenyane numve uri muntu ki wateye ivi umukobwa nturamumenye ego rwose ya ni ibi bintu ya ni ibintu bisekeje ariko birimo ni somo bigeze nka saa 5 z'ijoro nibwo mbega twari twamaze kwisanzura naho yatangiye kunyiyumvamo nanjye natangiye kumwiyumvamo numva kumwemerera kubana ntacyo bitwaye ubwo ahita ambwira ati rero dushyireho save the date uteye ivi iryo joro muze mukora na save the date mutanaziranye yes already save the date twashyize wumve ko namazina ye nari ntarana yamenya ariko ngiye hari ibintu numva ngumva ari urwego ambwira ati bigire vuba wibitinza bigire vuba yes save the date turayiplaninze we don't have anywhere no do ahita mbwira ati okay tuyishyire Marriott ngo tuyishyire Marriott Marriott tumishyire yiki save the date ya mbere ubukwe wedding ceremony noneho dushyira ngo mushyire ubukwe Marriott yes muhuye kugisoza mu kabari mugiye gushyira ubukwe Marriott ati rwose ati tuyishyire Marriott nta kibazo ni uti nta kibazo tuzabukora do you believe it numva Marriott hadahenze nti kandi habaye Marriott hajyamo icyongereza bamugaye nka gutyo uri kubivuga muhita vutanya noneho noneho ndamubwira nti uziko ahise nabonye ibintu birimo biramberaho mpita ntangira kuri codinga mu modoka sibyo Marene yafashe icyemezo avuga ngo mubyihorere ngo umwana wanjye ngo nago natuma agenda gusezerana sibyo ngo ndabihagaritse ngo wenda bangaye ubukwe bwapfuye donc muri mu nzira eh bwapfuye turi mu nzira ntimwageze ku kiriziya ntabwo twahageze ubwo padiri wamubwiye iki igihe turi aho ngaho mugihe muhagaze aho ngaho mu Marene ahita abwira umushoferi ngo ndakwishyura atatse imodoka tugende atse imodoka tugende we n'umugeni baba gutaye we n'umugeni bantaho ngewe na pare dusigara ku muhanda sibyo kada mu muhanda hagatata ari no kuba ngo ni kuri rebaye ku munsi w'ubukwe bwawe ku munsi w'ubukwe wa munsi muntu ategura ari umwe uwabasha kwitegura umugeni aba gutaye mu nzira aba ntaye mu nzira noneho yego reka ngusubize kandi nkwifurize ibihe byiza kuri Kisimbi TV nizere yuko umeze neza nizere yuko aho uri mu bice byinyenye by'isi ubuzima bumeze neza niba utameze neza kandi ndagukomeza ndakubwira yuko isi tubamo niko bigenda uyu munsi bari byiza ejo bikaba bibi uyu munsi bari bibi cyane mu buzima wacitse intege utabona aho byerekera ejo bikaba byiza kubera Imana nta mpamvu yuko ucika intege nibwo buzima tubamo gusa sinagaye umuntu wacitse intege kuko nabyo bibaho umuntu akananirwa kwiyakira ariko nubitekereza neza uraza gusanga nta mpamvu uyu munsi ngiye kuganira n'uyu mugabo ni umugabo ariko nanone ni umugabo utabirimo cyane ikaze yego murakoze cyane umeze neza se meze neza cyane biragenda biragenda nuko banza wibwira abantu nge mubona nitwa Kimenye nde nitwa Kimenye Jean Pierre Kimenye aba ndu umugabo ya kuko uri yo wabyayeho nta gushobora kongera gusubira kuba umusore kumbe waranabyaye eh narabyaye ya hanyuma rero ndumva nje hano ku Isimbi TV nifuzaga ko tuganira ku byambayeho ni byinshi ntabwo wabivugira rimwe ngo birangire hariho wenda bambonye mbihitisha kuri Babura TV ni channel yanjye ariko nahise mbisubika kubera ko byasabye ko mbanza kugira umutuzo kandi reka tubiganire tubihe umurongo turebe
ese ubukwe bwanjye nibwo tugiye kuganiraho cyane uko byakugendekeye uko byangendekeye nuko reka twinjire mu kiganiro neza uyu mugabo nkuko ababwiye benshi bazi kimenye ariko twa kimenye Jean Pierre ni umunyarwanda wambwiye ko akenshi buri Maputo Zambia Rusaka yego ushakisha ubuzima hanyuma mu gihe gito gishize mu itangazamakuru hasakaye inkuru y'ubukwe bwa Fafo n'uwitwa Kimenye Jean Pierre ari we uyu nguyu ubwapfuye ku isegonda rya nyuma bari mu nzira bajya gusezerana ntabwo ari inkuru nshya ni inkuru yatambutse ku zindi shene by'umwihariko umudamu yafashe umwanya uhagije urambuye asobanura uko byagenze ababaye cyane yari kumwe na Marene uyu munsi nawe wambwiye uti ndumva giye navuga ubuhamya bwanjye ndumva navuga uko byangendekeye ndumva navuga agahinda kanjye n'abantu bakabikuramo isomo bakagira uko bitwararika kuko hari igihe umuntu afata umwanzuro ajya gushinga urugo ajya guhitamo uwo babana agakora amakosa cyangwa se n'urundi ruhande narwo rugakora amakosa nibivuze ko kimenya ari imiseke igoroye nibivuze ko urundi ruhande narwo ari imiseke igoroye buri gihe abantu babiri babana bageranye ikibazo buri ruhande rwa rufite ibyo ari byo byose ko byagenda kose ikosa iyo abantu babanye koko nta muntu ufite icyakurikiye kuri mugenzi we hari umushuka ati tubane yifite afite ibyo ashaka ariko iyo mwabanye mukundanye mufite impamvu yo kubana hari igihe usanga buri ruhande rufite ikosa nubwo umwe agenda akavuga ibye ku ruhande rwe ariko buri ruhande agenda barayikosa hanyuma uyu munsi kimenye tugiye kuganira nawe ndaza guhamagara Fofo mu kiganiro nibinakunda tuzagirana ikiganiro kirambuye nawe ubwe afata umwanya uhagije wo gusobanura uko byamugendekeye uko byabagendekeye mwembi twinjiye mu kiganiro wabaga irusaka Fofo mwari muziranye uza kuza mu Rwanda mukora ubukwe byagenze gute kugeza ubwo bwapfuye njyewe nukuba ngo nsa mu Rwanda naje hari umubyeyi nari imperekeje wari wapfushije umugabo mu Bubiligi nzamuherekeje hanyuma ndaza mu gihe dutegereje ko umurambo ushyika ugera mu Rwanda noneho kuko bari abadive ntibagombaga gushyingura ku isabato bagombaga gushyingura risandi biba ngombwa ko ubwirusaka wakoraga ibiki wowe irusaka ngiye wenda curuza ngira business zitandukanye ariko cyane cyane nicururiza coffee so ubwo rero mu gutegereza kuba najya ku kiriyo cyane mugoroba nibwo na hari umuntu twabanaga muri groupe washinze groupe ya business twabanagamo n'uwitwa Fofo uriya ari we ex wanjye cyangwa se ex madame kandi ari madame we ntimurakora divorce rega ni madame ugomba kumwubahira icyo ni ukuvuga ngo nubwo twagiye mu murenge ariko ntiyaraye iwanjye sibyo ariko isezerano rirahari isezerano rirahari ariko nta nubwo hazabaho divorce kubera ko hazabaho ni relation de mariage kuko ntago yageze amugeze mu bantu oya ntitwigeze tubana hanyuma rero mukuza uwo muntu wari wa créé groupe ya WhatsApp tukoramo business yari yakoze accident hano ishyoronge akoze accident njyewe nza ndavantireka ngiye kumusura CHK hanyuma mugenza ntegereje kuza kujya kuri kukiriyo kugisoza mamagara Fofo niwe nabonaga muri groupe uri umotiva cyane motivated noneho ndamuhamagara ndamubaze se uyu murwayi bimeze gute namusura mu cyumba cya kangahe noneho arambwira ati rero ntagakirwariye se hashika ahubwo yatashyariwe mu rugo ntese we mu rugo ni hehe musureyo arambwira ati rero ati atuye munyakabanda okay munyakabanda dushobora kumusura nta kibazo ndahamubaza neza arambwira ati ngiye kujya mu misa nange ndaza kujyayo nimugoroba ahubwo waza tukajyana nta kibazo so mu gihe ntegereje ko ava mu misa mba ndi gutembera mu mujyi hanyuma ntegereza ko wava mu misa akambwira ko tujyana avuye mu misa
arampamagara sanga hari abandi bantu twamaze guhura already ndamubwira ntoke mugiye ndaza kukubaza kuri telefone mbasangeyo naje kujyayo nko mu masaha 10 nsanga mpageze nagiye nyine kuri telefone mpageze nsanga fofo ni utetse atekeye n'abandi bashyitse oya hari kwa kuwo mu musore witwa Theo nyine wari waradukoreye iyo groupe noneho nsanze atetse ndabasuhuza bisanzwe hari n'abandi bashyitsi muri salon so hakaba rero hari n'uburyo ki twari turimo tuganira ku buryo bwo gukora company hari company twari turi kuganira gukoraho turangije ndinjira baranyakira turaganira mbese ibiganiro bijya imbere umugore wawe mwe n'umutaramenyana twaje tutaramenyana ubwo ejo bundi mukwa ni kuri 24 z'ukwa 9 mukwa 9 ejo bundi 2023 yes hanyuma muri kwa kuganira turizihirwa Theo yarafite kubera yarafite ikintu cyo ku ijosi yari yarababaye ari kintu bari bara ntacyo abandi bantu wowe ntubavuge detaye zabo kugira ngo bitaza kugira abo bibangamira yes hanyuma aherekeje umwe mu bashyitsi abasigaye dusigara tuganira izindi nkuru mu kuganira nuko mba ndababwiye nti uyu mukobwa ni umukobwa mwiza rwose wo kubana byaje kurangira umukobwa ahita ambwira ati ukinisha kurya ugahaga ahita ategura urutoki ati nguru urutoki shyiramo terivi noneho mugihura bwa mbere se yes arabwira ngo terivi uwo munsi nyine impeta z'ubwo yikuye iyo mpeta rero nzabikwereka cyase ndaza kuguha amashusho yayo nari yeranje nk'umuntu nange nari nkeneye kubaka already ndakuze ndabanti waramubwiye uti uyu mukobwa ni mwiza mugihura tugihura ati ngaho terivi ati terivi noneho abari bahari barakomeza barabishyushya ndabwira nge rero ntago mubizi ntago nabura impeta yo kwambika umuntu nireka nze nyikore mpita mfata imwe muri mu mufunikizo wa fanta bari bampaye nkuramo karya ka karabaka imbere k'umweru ndagatobora nuko ndakamwambika ubwo nari nababwiye ko mfite iminota mike ya mfite ahantu ngiye kujya aho nyine ku gisozi kuri muri kiriyo ndasezera ngo ngende nsezeye ngo ngende umukobwa baramubwiye ati none se ko umuntu yateye ivi ntago umuherekeza ari sheri wawe nuko ati reka nze muherekeze arampererekeze mperekeje ngenda urumva nafashe moto nawe afata iyindi moto noneho ngenda ndi kuri dauti moto zageze no hagati zira zisa nk'izasiganye ndavuga nti buriya yakiraga nyine ni buriya yahise yitahira nk'umuntu wari utashye nyine noneho ubwo dutera ivi ntera ivi abantu nyine kamera zabaye nyinshi telefone urabona ko zifotora abantu barafotora cyane baduha amafoto kubita kuri WhatsApp status nkubise kuri status biza kurangira abantu bakomeje bambaza bati pita none se koko foshwa wabikoze nti nabikoze nyine ariko I wasn't ntago numvaga ko ari byanyaro numvaga ko wenda ari jyewe twari twibereye muri joking noneho umukobwa aramperekeza twageze ku gisozi arampamagara already yarafite nimero yanjye nawe nyifite kubera groupe noneho arampamagara ati njyewe ngeza ni nange nahageze ndamutegereza ndamwishyurira moto turagenda kuri ku kiriyo turi ku kiriyo ndamubwira rero ngiye mfite urugendo ejo reka ntahe ati nibyo ati nange reka ntahe hakiri kare bwo mu masaha 3 z'ijoro tumanutse twigiye hepfo gatoya mpita mpabona akabari ndamubwira nti ariko ngwino tubanze tuganire ubundi turebe mu masaha 3 z'ijoro masaha 3 saa 3 n'igice nireka turebe ko twakicara hano umbwire uri we tumenyane numve uri muntu ki wateye ivi umukobwa nturamumenye ego rwose ya ni ibi bintu ya ni ibintu bisekeje ariko birimo ni somo yes kera ho n'abantu babanaga bakamara n'ukwezi bataramenyana ariko bari hari hakiriho abantu yes hanyuma
turaganira twinjira muri ka kabari yambwiye rero ntago nconje kubera ko mwangaburiye kandi sinywa n'inzoga ariko umubwira eh ariko umubwira ntabwo unywa inzoga se cyangwa aramubeye oya ntago unywa inzoga kera narazinywaga ariko ngira aho ndazivaho kigira nari umurokore nari umwa ADPR noneho harambwira rero yewe ndumva ntago aba ADPR rwose gerageza ubivemo nti nabivamo nkagira gute mugihura bwa mbere eh wese yafasha akantu ko kunywa cyangwa ni fanta twese twakoresheje yanyweje tufatana ka nagafi noneho mu kuganira aranyibwira nange ndamwibwira arambwira ati yewe ntago nexpectingaga kubana n'umuntu tumaranye igihe kinini dukundana ariko rero nange nta mwanya wo gukweshurana nari mfite ntiwasanga ari iby'Imana ikoze tugiye kubana koko kandi Imana nibishyigikira bizaba yes numvaga mbiri vio spirit noneho bigeze nka saa tanu z'ijoro nibwo mbega twari twamaze kwisanzura naho yatangiye kunyiyumvamo nanjye natangiye kumwiyumvamo numva kumwemerera kubana ntacyo bitwaye ubwo ahita ambwira ati rero dushyireho save the date uteye iryo joro muze mukora na save the date mutanaziranye yes already save the date twashyize umve ko namazina ye nari ntarana yamenya ariko ngiye hari ibintu numva nkumva ari urwego yes mukora save the date turamu yumva utarya witwa nde ko tujye gukora save the date yes yarabarire nyine arambwira ati bakunda kunyita fofo ariko ubundi nitwa Uwizeye Imana Florida ati rero uwizeye Imana umve ko ari uwizeye Imana ati byose bizagenda neza ntoreke ngewe nanjye nizera Imana nta kibazo ntago byatinze save the date tushakisha ama application nyazikora muri phones turadownloadinga akambwira ati bigire vuba wibitinza bigire vuba yes save the date turayiplaninze we don't have anywhere ahita ambwira ati okay tuyishyire Marriott ngo tuyishyire Marriott Marriott mushyire yiki save the date ya mbere ubukwe wedding ceremony noneho dushyira ngo mushyire ubukwe Marriott yes muhuye kugisoze mukaba ari mugiye gushyira ubukwe Marriott ati rwose ati tuyishyire Marriott nta kibazo uti nta kibazo tuzabukora do you believe it numva Marriott hadahenze nti kandi habaye Marriott hajya mu cyongereza bavuga nka gutyo uri kubivuga muhita vudanya noneho ndamubwira nti uziko convention center ari 12 millions ako mwarakinaga uyu nyine ngiye niko namubwiye namubwiye ibiciro nti urumva ibiciro bya Marriott na convention center birasa kuko ni hoteli ziri kuri level imwe ya stars noneho nta handi se twashaka ha makeya ngo kubera iki ngo twizere Imana ngo ngiye ngo nitwizeye Imana ngo nzajya yumbaza okay niba ubyizeye Imana izabikora bwakeye ngenda aha save the date twayishyize mu murayikoze iryo joro twayishyizeho post try posting umukobwa nturamenya ngo avuka he iwabo nzi rwose yewe uko yaranyimbwiye numvaga ko ibindi Imana izabikora kumvaga ntabwo bufite ntabwo bonari mfite numvaga mfite Imana ikizere buriya no gusenga cyane n'ubujishi buriya hari igihe ujya mu masengesho ugasanga urimo urayoba kuko amadini menshi arimo ateza ubukene ateza n'imidugarara abantu batazi nanjye numvaga nizeye Imana ariko se wizera Imana nta bikorwa ubundi ukawiyizeye nuko biza kurangira save the date irasohotse the same day tuproposa kuzakora ubukwe kuri mirongo kuri 23 y'ukwa 12 26 z'ukwa 12 26 ajyayo Marriott barahatwemerera musanga hari free hari free dusanze hari free okay ajya gusaki kureba kiriziya mwari mufite amafaranga ni ukuvuga ngo twe Abe namba amafaranga nge narambwiye nti simfite amafaranga arenze 2 millions kandi muri gushaka muri gukorera ubukwe Marriott ndamubwira seri wo kwihanya yahise abanashyira aho kandi immediately none urumva iyo uri kudatinga
uhita utangira gushakisha icyatuma mbese iyo speech iboneka. Noneho ajya Saint-André. Ageze Saint-André gufatishiriza gushaka kiriziya. Ubwo ni Nyamirambo Karoli Rwanga. Yese kwa Karoli Rwanga. Agezeyo baramubwira bati rero uyu munsi mwafashe ni muri adventi ntago tujya dusezeranya abantu muri adventi directi Mario tubwo bibaye cancelled sibyo duhita ahita ambwira ati noneho reka nshakisha izindi sare aragenda kwirebero agenda Norvège nakambwira ati aha barahafashe hose ari booked hose harafashe ariko aza kugera Saint Paul ahurirayo n'umupadiri babanye ngo mu Ruhengeri muri kaminuza. Agezeyo umupadiri aramubwira ati mwakorera ubukwe muri chapelle ya Saint Paul atariko bari kuyikora ariko turatekereza ko mu kwa 12 yazaba yaruzuye. Mukobwa arambwira ati ibintu Imana birimo dufashe kiriziya. Kiriziya baratubwira ati rero itariki ishoboka ubwo tu iya 26 yaradiveniibyo ntago haba ubu ntago byaba twese tuba tuti noneho reka dushyire kuri 30 sibyo ubwo turi kugesing muri za Saturday noneho kuri 30 tubura ahantu na hamwe hari open sari full booked birangira uwo mupadiri wa Saint Paul amugira inama ati rero mukoreshe hano Saint Famille noneho muziyakirire Saint Paul aragenda la negosia Saint Paul bamuhasare bamuhaye garden arambwira ati garden ni 170 atari ko kishyura advance y'100 mitanya muherereza kuri telefone arishyura yishyuye ubwo haba hakurikiyeho ubwo garden ibonetse hakurikiyeho kujya kwandikisha rero umurenge umurenge naragarutse tujya kuwandikishiriza hamwe ahubwo ewe warasubiye muri nari nasubiye Zambia hanyuma ubwo sari ibonetse hakurikiraho gu prepare invitation na invitation twayisohoye mbere yuko nuka ngo yasohotse mbere y'ibindi bintu byose bibaho urumva twasohoye invitation ibindi tubikorera hejuru ya invitation biba ngombwa ko tuvuye mu aya ngarutse yarambwiye ati kwa padiri banze ko ibyo bintu bizabaho tubavuze ngo ntago bakwemera kwandika abantu udahari cyo gihe ako narindi ntago nibuka ahantu narindi kuko ngenda mu bihugu byinshi ntago ngenda ariko ni atari Dar es Salaam ni Malaysia irashoboka one of it aragira gutya arambwira ati Malaysia nako korera yose niho nkura coffee niho ndangura coffee coffee nkora ncuruza yitwa Dabolot coffee ni ntago ari izi zisanzwe ni ifite ubundi buryo ikozemo irimo moka hanyuma ni padiri we yagiye kwandikisha baramuhakanira bavuga ngo nago bishoboka ko twabandika tubwirwe n'iki se ko hari umugabo hari turajya ngo uzaze utuzanira uwundi mugabo ngo n'uyu nababwiraga ati muzaze muri babiri uraza arantumiza ndaza ndaza tujya kwa padiri aratureba ati none ko biga amezi 6 nsanga barabivuganye nyine padiri abwira ushinzwe kwigisha ati aba bantu babigisha vuba batwigisha vuba vuba nkajya nza nkaza kwiga ubundi nkagenda noneho ibintu mbese bitangira kujya mu buryo tukagira urabona buri kintu cyose cyo mu bukwe kigira preparation kigira ibintu byinshi barabibookinga sibyo akambwira ati iki niki kirakenewe kandi hakenewe booking nda booking buri kintu cyose ambwiye nka bookinga ahafu sibyo igice noneho ariko hakaba hari ibindeba hari n'ibireba umukobwa
Ngewe umukobwa nza kumubaza kuri kunyihutisha kuko yantegetse gukora invitation arambwira ngo niba invitation ntayikore ntayikoze vuba ngo ndaza kuyitangira ku 5000 bayinkorere ngo kuko abantu bamereye nabi urumva ndabwira ari kuri kwihuta cyane rega ntago ibintu babyirukankana gutyo nuko arambwira ati rero ubwo invitation mfite sister wakoraga invitation nyine nkamubwira nti uzadukorera invitation mu murazikoresha abigendamo gake invitation turazikoresha invitation zimaze gusohoka hari umuntu umutahira uriya mu MC hakaba hari uwo narinzi cyakisha ukuntu namubona mba ndamuhaye avance muteguze cyo abantu bose mbega bo bikenewe bose cyangwa se ibikenewe byinshi ngenda ntangaho yaya ndiyo kugira ngo batazafatwa n'abandi bantu byaje kuba ngombwa mu nko mu kwa 11 habaho biriya bintu byo kujya kwiyerekana iwabo I think ni mu kwa 10 ujya kumusura iwabo nge iwabo ndaza njyana yo n'umucuti wanjye tujya ku kwiyerekana niko babyita no kwiyerekana donc no kujya mu muryango eh kujya mu muryango hanyo kubuka yes turagenda tugezeyo numva na bookings imodoka hanyuma turagenda umusaza aratubwira ariko mwabyihutishije aducira ku marenga ariko sinamenye icyavuze ariko buryo umuntu mukuru buriya iyo nyuma ushyize ku bwenge nibwo wibuka icyo yari yakubwiye nuko arangije tuvayo turaza tugaruka i Kigali hanyuma tunyura aho umukobwa aba i Nyamirambo rwa Rutaburo turahamugeza turikomereza ariko sininjira yo mu rugo noneho tujya gukomeza imyiteguro y'ubukwe imyiteguro uko iwanyuze we ntago wamujyanyeyo na already yabanje wacu yabanje wacu yes yabanje wacu ko yabanje wacu cyane ingi wabanje wawe yabanje wacu yabanje wacu noneho aha abanzi wacu yabanje wacu nibwo twagiye gushaka inzu uwo munsi yaje wacu nibwo twahise tujyana aya nitwa Nyabyondo tujya guhiga baturangira inzu ebyiri turagenda turazireba turazikunda tuvugana na nyiri inzu noneho giye kubera umwanya muto musiga muri iyo task yo kuvugana na nyiri inzu havugana na nyiri inzu hanyuma inzu barayitwemerera birarangira turayishyura aka ubwo impamvu twashakaga inzu yarambwiye ati urumva ukwiye kuzajya uza ufite ahantu uje ugiye kuba ntabwo ukwiye kugeza ujya iwanyu kewe najyaga nza nkitahira iwacu ntabwo nagomba gushaka inzu gukodesha inzu yo kubamo ntahari urumva nazaga nkajya iwacu muwa mushatse inzu Nyabyondo inzu Nyabyondo birabonetse ibonetse asigara kuri taska yo we yarambwira ngo azajya agura utuntu ngo ajyaneyo gutyo na gutyo noneho ngeze nibutse akantu ntashaka kwibagirwa naramubajije se muko kuri kunyirukankisha cyane wowe ubukwe kubizi ntibutegurwa n'amafaranga ati ndabizi ariko Imana iri mu byacu none se hari ikindi kizere nyuma y'Imana hari ukuntu waba ufite amafaranga kugira ngo umbwire ngo ibintu tugiye gushyiraho ibi bintu ni ibintu bijya kuri public sibyo bikorwa n'amafaranga Imana ikunganira ayo mafaranga wowe kuri murambwira ngo dukore ubukwe nkakubwira ko nta bushobozi mfite uragira ngo ntidusekeje ntirumva tudasekeje arambwira ngo urumva ngo reka invitation isohoke fest ibindi byose Imana izabikora okay ndamureka numvaga ko umuntu w'umupati na tuzamarana ubuzima bwose busigaye adashobora kwipasa muremure cyangwa se adashobora kwishyira mu bintu bizatugora numva ko byose numvaga nabimuhariye namweguriye namwihaye wese so bigezemo hagati haje ikintu cyitwa inkwano uzumva bavuga ngo ntago nakoye urumva
mukobwa ibyo birimo mu kiganiro birimo mu kiganiro yes ni nacyo nshaka kukivugaho kubera ko warakoye narakoye mu gukwa ni naho sanga nyine ku nkwano niho haturutse dabiti na doubt nyinshi kubera ko byabaye ngombwa ko ngenda gushaka amafaranga mbere yuko dufata irembo mu kujya gushaka okay mu gufata irembo bambwiye ko wo yarambwiye ngo nage wabo bajya bakwemera ko dufata irembo nta nkwano ndavuga okay ni byiza amatariki yose ni we wayapanze urumva nge narambwiye nti yapange urajye umbwira uko ibintu bimeze ngende no stress sibyo ibintu bi stress asimisha ibirengeje ubushobozi ubikuremo sibyo ambwiye ati rero wacu ama wohereza amafaranga yo kuzabakira he nani kuseshiri kuno narimenyereye ko iyo umuntu aje ari umushyitsi kugendereye ari mwe mu mwakira ibyo byo byaje bitati niko iwacu bimeze okay mbaza bamwe mu bakuru biwacu nyine tabaze se ibyo bintu bibaho bamwe bati ntago bibaho abandi bati ubwo nyine niko biri kugira n'umuco waha eh ubwo umwe mu babyeyi arambira ati ubwo nyine ti boherereza amafaranga noherereza amafaranga ibihumbi ijana nohereza n'ayandi ibihumbi ijana yo kugura hari ntago ayo ngayo bayakwakiramo ngo bakugurire n'amasuka ni na za nzoga zisaba zi noneho nzi ubwo miliyoni ebyiri zari zitarashira ku booking sale kwishyura invitation ku ni ukuvuga ngo jyewe mubwira nti mfite miliyoni ebyiri kwari ukugira ngo yumve ko mfite ubushobozi bukeye ariko wenda nzashakiraho n'utundi dukeye sibyo hanyuma urumva sale nayo bookinze 100 sibyo ibihumbi ijana hanyuma ngenda nishyura MC nishyura umusaza nishyura keretse hariyo nza kuba nateguye nawe yarishyuye umusaza urumva abandi bakodesha gusa ntabwo namwishyuye amafaranga y'amafaranga namuguriye essence ni umusaza wanjye sibyo ariko yarambwiye ati essence sibyo ibi bintu nzabizungurukamo muhungu wanjye nta ka essence nuko mu mugiye ubwo tugeze ku nkwana yego kuko yo barayihakanye ko nayo watanze barayihakanye ariko iyo baza kuhakana by'ukuri nta nubwo bari kwemera ko harayo nohereje igice cyangwa bemere yuko hari ayo yakuyemo akayishyura inzu sibyo nuko abantu babifatira hejuru ntabwo bafata ibintu uko biri niba yarafashe muyo namuhaye akishyuramo inzu ayo yari ayandi babifata nk'aho nari nayamuhaye hari icyo tuguze sibyo ariko jyewe namwohereje 170,000 ndangije ndamubwira nti y'inkwana ndamubwira nti ubabwize ukuri babyange tubihagarike cyangwa se babyemere tubikomeze arambwira ati izere ko imbere hakiri igihe reka ibyo no kubibabwira ndabungira n'utabibabwira ukipasa muremure kandi amafaranga atazaboneka ntarayo ufite se wowe harayo ufite ku cyaharaho yateganya ngo shango ukora ngo ukora ushakishe ndabungira ngiye ahantu ni expecting amafaranga ndi kubona atari kuvoma none gerageza ubwiza umuryango ukuri ubushobozi dufite nibiba ngombwa ibintu bihenze bihanitse tubyihorere tujye tubikuramo tugende tubikuramo byatangiye ari Marriott mu mugeze simple aha tugeze simple nuko ubwo ngubwo akajya mbwira ibintu byo muri high cost amubwira nti ntagari ibyo sibyo iyo nazaga mu Rwanda byabaga ari ngombwa gusohokana n'umuntu tukajya mu bintu ngeraho ndamukatira ndamubwira nti kuri ibi bintu byo kujya mu tubari ndabona bikostinga amafaranga menshi kubw'izo mpamvu reka tubireke tujye duhurira ahantu hatari akabari kugira ngo bitagira andi mafaranga bitwara nuko ubwo rero biba ngombwa ko inkwano namwohereje 170,000 ndamubwira nti hari andi mafaranga mfite ariko ntari kubasha kugeza kuri konti ariko ntagara y'inkwano ndacyafite taska ndende imbere ati yaranje tubigenze gute ubwo ndi kubimubwira before yuko habaho biriya gufata irembo sibyo arangije arambwira ati reka tubabwire yuko andazaboneka bemeranye ndamubwira rero babwiza ukuri niba ntayo bireke
arabyanga. Nyuma za kumbeshya ngo yarabibabwiye ngo ariko ngo nago byagaragaye neza. Kumbi nago yabibabwiye. Yigeze babwiza ukuri. Arababeshya ngo nzabona yandi nzabona yandi. Urumva? Njyewe naramaze kumuhakanira. Byaje kurangira ku munsi wo kugenda buri buke bakajya gufata irembo. Arambwira ngo rero umusaza yabyanze yuko ngo ntago yatanga irembo mutaratanga inkwano ntoke ni byiza. Nahise mubwira ngira ngo niyibutse muri message namubwiye ni ukuyiyibutsa kuko uwo munsi nahise muha message iramubihira cyane ariko mu kumubihira we yumvaga yifuza sweet talk ariko zidafite igisubizo. Noneho ndamubwira nti niba twarahubukiye amatariki sibyo niba twarahubukiye amatariki ukaba uri kunstressa umbwira iby'amafaranga nkakubwira ko ntayo mfite kubera icyo ukomeje kunaniza tubivemo rero ahita ambwira ngo oya ngo shiringi ibyo bintu ngo ibyo kubivamo ngo sibyo. Noneho ok niba wumva hari ukundi uri bubigenze ubwo nuko. Hanyuma arahambwira ati araza kubibabwira babyemere ni sawa. Arabibabwira ariko mu kubibabwira sinzi terime yaba yarakoresheje yasize mideni. Ababwira ko nyine inkwano ngo bayandi nzayabona kuri 30. Nanjye abimbwiye ntabantu ke ntacyo reka dutegereze wende iyo 30 hari ukuntu yaba yarabonetse kwa kundi twizera koko. Sibyo. Nuko biza kurangira rero message ko iri kurera. Niba wayibuze se wakomeje. Ya iri kurera ariko nuko nyine narayimubwiye maze kuyimwandikira mubwira ko ntari bitanshimishije uburyo cyari kunyaka amafaranga cyane. Ndabwira nti ntago stress nk'izi nzimenyereye nkunda umutuzo nkunda ibintu bitan stress. None uri kunshyiraho itutu cyane ntikiza rero twabihagarika. Arambwira ngo uribaze ngo nsigiye uru message ngo rubishye gutya ngo ubuse ngo urabona ndi buruhandoringe njyenyine. Okay. None se wagira ngo nkubwize iki niba nkubwiye rimwe kabiri gatatu kabutumva ugaba ushaka ko amafaranga nyemprima urayibona ndi ya downloading kuri Play Store. Ubwo biza kurangira arakaye nyine arirakaza ariko birarangira akomeza umugambi. Ndabwira ngo okay ni byiza. Hanyuma dukomeza baragenda bafata irembo. Mu gufata irembo hajemo akantu kameze nkaho nyine ni naje kubimenya nyuma ko yari imitego nategwaga kubera ko ntago wajya ntago ubundi mu muco ndumva Rwanda ari rutoya rudafite imico myinshi rufite umuco umwe. Iyo message niwe wayibuze reka dukomeze. Nayibuze reka nyihore iri kure. Hanyuma urumva jyewe nabazwaga byinshi oredi namuhaye 700,000 ngomba koherezayo kujya kwiyakirayo urumva ngomba gufata abantu ndi bwohereze nkagira ibyo mboherezanya sibyo kandi sinsigare ndimo ndaryobera. Byaje kurangira irembo bararifata bigenda neza cyane rwose dusigara rero kuri taska y'urukiko yo kujya gusezerana. Kujya gusezerana mu rukiko biba ngombwa ko twandikisha umurenge. Twandikishije umurenge naraje tujyana ku Gitega turagenda umurenge turawandikisha tuwushyira kuri 14 z'ukwa 12. 14 zigeze naje mbere ho nk'iminsi ngahe nk'icyumweru ndaza turabyitegura nyine. Noneho ariko nkaba hari amafaranga nasize inyuma bagomba kuzanyoherereza kuri iyo tariki ku munsi w'umurenge y'amafaranga ntibayanyoherereje. Batayanyoherereje ndi kabusha ndigira gute ariko n'ubundi ntibyari kuyazana. Mukobwa ndamubwira rero amafaranga nari kubona nago bayohereje none waretse nkaza kugutora mu rugo n'imodoka isanzwe nkashakisha imodoka isanzwe. Hari imodoka sinshaka kuzivuga ngo ntazamamaza ntacyo baduhaye ariko hari imodoka zidahenze sibyo.
Nyoga waretse akabari yonza kugutora nayo ukigira haruguru tukajya ku murenge twa gutya ngo niba utaje kuntora mu rugi wacu ngo byihorere sinza hari umu mama ngo nari na yarari guturuka ikanombe aje azanye bense kugira ngo nge kumutora aranga biwa ngombwa ko tunegosi yatwara makapo ageze kuri atandatu turi busezerane nohereza pare ku murenge kugira ngo baduhindurire isaha twebwe twari tufite saa munani pare ajyayo afata abahageze baje mbere bari gusezerana saa cyenda abashyira kuri saa munani twebwe badushyira saa cyenda birakunda njya gutora umugore cyenda ngezeyo nyine aho atuye ndamutora umve yuko kwari ukuyoboza ntabwo rezo hano umukobwa atuye nyine nahageze rimwe tuvuye iwawe sabe hari ibintu biba bisekeje hari ibintu biba bisekeje kandi wa hari ntuza iyisi ntisakaye iyisi ntisakaye ngo itarakaranga uyu munsi agira ngo ntabyishoboye byaje kurangira ndayoboza mpaka ngerayo nuko umukobwa turamutora n'ababyeyi be ikintu kitashimishije cyane cyambabaje ni uburyo kitwateguye ibintu byose ambwira ko papa na mama we batari bube bahari ko bari bube bari mu mutara mama we yari yapfushije mukuru we bajya gushyingura ababyeyi bavuye mu mutara baza baje muri mu kirori cy'umwana wabo njyewe nyine mbibona nagiyeyo noneho twari twateguye ko turi bwiyakirira ahantu mu rugunga noneho baza banananiwe baza mu kirori cyacu hanyuma rero tubazanye tugera ku murenge tugeze ku murenge biraba byose birarangira nuko pare na brothers banjye bahita bavuga bati duhinire hafi two gukomeza kurushya bariya basaza kandi mwumva ibibazo bafite bapfushije bahita twiyeranje imbere y'umurenge wa Gitega baba babahakubise akantu kaga ko kwiyakiriramo gato cyane vuba vuba murata ubwo turimo turiyakira wa muntu wantwaye yari afite inama wa mudamu wadutwaye ubwira ati ndagiye Justin yari afite inama akantumaho cyane ati ko ngiye ko ngiye biba ngombwa ndamworohereza nyine uko babimbwira kenshi ngeze aho ndabantu uyu mugore yambaye inkweto ndende yambaye neza reka noneho mucyure mugeze mu rugo hanyuma ariko ibyo ntago ari gihe wabipanze nuko ngo pare we yarambwiye ati uriya mama arashaka kwihuta kandi nagenda atamutwaye muraza gusanga bitagaragara neza mugire mugende urumva ndavuga nti nibyo arangije ubwo yabitubwiye yarabanje aratubwiye ati muze mujye kwifotoza urumva ngenda nzi ngo ni ukwifotoza arangije ambwirira hanze ati nyine uko ibintu bimeze uriya mama agiye kubasiga hano ati rero jyana umugore wawe ibindi byose ku kirori kibe gihumuje nta kibazo nonese ko nta jambo navuze ati jambo se nizashira ijambo se ijambo ry'uyu munsi ni iriheri ati genda uzabo yavuga amagambo se si urugo rwawe uzaho ruvuga turigendera ngombwa ndamutwara arambwira ati rero ibintu mukoze si ibyo nti si ibyo kabisa ariko byabaye kandi nta kindi cyo kurenzaho okay bon dutarutse ubwo tuve kuri ku munsi w'umurenge tugaruke mu mitegurire y'ubukwe mitegurire y'ubukwe na hari utuntu nagiye mvana Zambia nkatuzana kugira ngo mbe ndi mu nzu nyine nta meze nk'aho ndi ekipi nta bintu byinshi byarimo pe sibyo nta bintu byinshi byarimo na cyane ko umukobwa twari twaramaze kumvikana ko tudakeneye ibintu byinshi kandi tutazaba mu Rwanda arangije twagomba kuzahita umujyana twagomba kuzahita tugenda noneho agira gutya arambwira ati rero nta marido tuzagura ati nanjye sinzagura marido ati mukuru wanjye azadutiza nti nta kibazo inzu ntago yari ikeneye amarido pe sinkubeshya ngo yari ikeneye amarido ariko aza kunegosiya na nyiri inzu urumva
aramuhamagara baraganira mu kuganira baravugana bati iyi nzu nari twari tukimara kuyubaka irimo ibikoresho bishyashya byose rero mureke mbongeza amafaranga hanyuma byose bize bigarukemo ndabyemera umukobwa numva yakinnye dilo nziza umva n'ubundi ntago dukeneye ibintu byinshi byo gushyira mu nza ubwo dukeneye aho kuba igihe gitoya mu gatamwe numva gara amezi atatu gusa ubwo na nyirinzu twari twambwiye ko tuzahamara amezi atatu yonyine twumva tuzahamara uko kwezi kubukwe ubundi nyuma tugagenda hanyuma mu cyumweru bibiri bya nyuma cyangwa icyumweru cya nyuma mbere y'uko ubukwe bu nibwo nyirinzu yambwiye ati rero ati mfite abashyitsi nabyo nkibahaye urumva already yewe namaze hari ibindi byamaze kujya mu murongo mbwira umukobwa nti dore message ya Randy Road ati none se ubundi turamushaka w'iki ko twari twavuze ko tugiye kwigurira ibyacu niko twavuze se ntago ari we wa negotiate nawe nge nabone inye ko iki ngiki twakemeranyijwe ati mwihorere twigurire bishyashya iki nzu cyakemutse gutera rugo ngo mwarakiretse gutyo iki nzu nahise nkihagarika gutyo ari nchaka ibibaye abaye byanjye nyine nk'umusoro ugiye gushaka sibyo nchaka intebe za make ndazikoresha ariko byageze ku bukwe batarazirangiza bakoze intebe ebyiri urumva none se umukobwa akavuga ko nta nzu wamubwiye ko ufite inzu nyuma agasanga ko nta nzu ugira iyo nzu uri kuvuga ni iyihe nawe ubyumvishe mukuri nakubwiye ngo twaturutse iwacu mvuye kumwereka iwacu tujyana nyabyondo nibwo bwa mbere nari mpageze nibwo bwa mbere yari ahageze tujya kureba iyo nzu niba wenda abantu kugira ngo batazagira ngo ni ukubeshya gusa jyewe nzabihostinga kuri channel yanjye inzu avuga ngo nari mfite nawe niko yantegetse yarambwiye ati ntuzavuge ko twatura muri nyabyondo ngo abantu banzi bajye bavuga ngo ntuye nyabyondo nkodesha mufata umwanzuro wo kujya mubeshya abantu ko mudakodesha ni uko yambwiye ariko jye nta n'abantu benshi nabibwiye ntabona baga mfite bo kubibwira ahubwo we yagiye abeshya iwabo ababwira yuko inzu ari iyanjye niba ntabwo ari wowe wabivuze ko udafite ntabwo ari njye nabibwiraga ndetse njyewe muri bariya bose hari uwo twaganira guretse mukuru bariya bose hari uwo nari nzi muri ayo mezi abiri nta n'umuntu we mu muryango we twari tuziranye sibyo uretse mukuru we twavuganaga gu arangije ahubwo we yagiye kubabeshya ngo umusore ngo ni dogiteri ngo afite inzu njyewe arangije yarambajije dogiteri uba maputo bazambiye we urumva mu kumenya yamenyeho ko ndi umuganga di dogiteri arangije abibaza umuntu umwe muri groupe tuziranye umwe muri groupe amubwiza ukuri ati njyewe ntago Peter muza ari umudogiteri ari umuganga muza akora telefone kuko njyewe ari umutekinisiye ukora telefone cyane wikoreraga telefone hari kigali hano kwa Rubangura sibyo nyuma bahita bakubwira bati ni umudogiteri oya njyewe naje kujya kwiga kubera ko hari indi shock nigeze kugira isaba ku mental health njya kwiga iby'ubuganga atari uko nshaka kubikora ahubwo ari ukugira ngo mbashe kumenteyina ubuzima bwanjye noneho niho nakuye impamyabumenyi nyine ya neuropsychology mbaye mu neuropsychology ubwo ariko sinabikoresha nk'akazi kuko mfite ibindi bintunze abimbajije rero yaprezentaga umugabo muri famiye nk'aho ari umudokteri wa Rusaka noneho akababeshyaho ibitangaza hari kugira ngo n'ubu nuko nyine tutashyizeho ko ntabwo twashatse gutangaza ibintu nabwo yuko hari ibyo ugomba kugumana hagati ya n'umugore wawe bitagomba kujya kuri social media hanyuma kandi ni inama nziza buriyo umuntu utagirwa inama burya batumva sibyo ntabwo nafata wa mugani uko yanyanitse kuri saa sita nanjye ngiye kumwanika sibyo ni nari nanabibujije uriya munyamakuru ndamubwira nti ntunyanikire umugore arangije we ahubwo abishyira kuri kukabarori hanyuma abajije uwo muntu ati yitwa ok simuvuga nawe mazina ariko arabizi wenda azabona ikiganiro mubaza aramubwira ati
Ura muntu nago muzi ari docteri muzi ari umutekinisiye cyane w'amatelefone. Umukobwa arabimbaza. Ndamubwira nti ngiyewe sinigeze nkora n'ubuganga n'umunsi umwe ntahubwo nakoraga telefone kwa Rubangura. Ni Rwanda Phone Repair Center yari yanjye. Narayifunze ndagenda. Ibyo by'inzu yavugaga utunze niki? Ibyo yarutaramenya ko yabivuze. Ntabyo nari nzi ko yavuze. Cyangwa wabeshye umukobwa. Cyangwa wabeshye umukobwa nawe abeshya famille. None se namubeshye. Wowe nicyo yavuze. Oya, nyine urumva nari kumubeshya tukajyana ho mubeshya. Tukajyana gushaka inzu. Ko twa noneho reka kugira ngo icyo kise nkaho kibayeho tubayeho umwere. Sibyo tugikoreho nkwereke ko Miamor. Yitwa Miamor muri telefone. Yitwa Miamor muri telefone yawe. Nako yitwa. Hoya yitwa Fofu. Ariko nari naramwise Miamor kubera ko urumva gyewe ndakuze ntago nduwo kwirirwa nzunguza mutwe mu bantu benshi. Nateretse abakobwa benshi. Icyo kintu zacyumva. Reka da. Niyo mpamvu wakora umuteka muto. Impamvu. Iyo natretaga umukobwa ngasanga ntari straight nibyo nge ngambiriye. Witaga muvaho. Ngo rero akaba cyangwa ufite igiti hari abasore ngo bagire igiti. Ku buryo umukobwa ubahuye. Ahita mukurikira. Nkigize subuye yari kugenda gute. Nabangiye ufite. Nyine yagasanga. Akengeka kagaruka. Icyo nkigize ntago yari kugenda. Ahubwo uri yawe afite igiti. None se wagira igiti ukirirwa ujya gushaka uriya ko hari harabandi benshi beza. Kandi bashoboye. Ahubwo yonye ari mwiza. Yes, la beauté de pas de servir à dîner. Ka impamvu nshatse kugira ngo iyi message y'inzu itambuke. Nukubera ko abantu babifashe nabi. Bakamfata ngo kutagira inzu ni icyaha. Ubusa abantu bose batuye mu mujyi wa Kigali bari mu nzu zabo. Oya. Ikibazo biteye. Abantu bose nirirwa mbona bapisha ba birukana barandi road bahanzi babonye indirimbo zo kubatira andi road kageze nuko ako baba babuze ubushobozi se ibyo ni ibintu bisanzwe ntabwo reka turebe message y'inzu rekanyishaka iyi message y'inzu cyangwa reka mpamagare umugore cyangwa umuhamagare ahita amenya ibyo wamubwiye ubanze umubwire ko turi mu kiganiro ataza kwitapa ahubwo bakubanza kumubwira kubera yuko ni uburenganzira bwe ijana kumenya ibigiye kuvuga ku ijana sibyo alo uraho neza fofo uraho ngende umunyamakuru nitwa Sabe Murungi mura ku Isimbi TV Nari ndi mu kiganiro rero ndagihagaritse kugira ngo mbanze ngo uhamagare ngo usabe uburenganzira. Oya, oya ntabwo ndi gukora ikode nk'ayo mwamuri kubwira gutya. Fo arambwiye ati ntabwo nkeneye kongera kubivugaho. Arambwiye ati ibyo bintu si nkeneye kongera kubivugaho kandi mbabarira ntundi kodinge ntufatijwe ryanje. Narabisobanuye neza kandi yabonye ikibi cyo kuvugira neza kandi kuri natangaje nuko nguko. Ibya message wenda wayibuze. Ngenda shaka kuduka kuri kimwe. Impamvu iyi message y'inzu. Umumama waduhaye inzu ni umumama wari ufite yaramaze amezi abiri ukwezi kumwe ayivuyemo. Ariko amazi amezi abiri apfushije umugabo. Sibyo? Yayivuyemo yimukiye Muhanga ntabwo mvuga amazina ye nk'uko hariya muri kiriya kiganiro bayavuze. Ariko baranamuhamagaye ababwiza ukuri ko twajyanye kumureba ko twajyanye nta kibazo tubwira ukuri kwawe nuko ukuri kwanjye nuko iriya nzu nakubwiye ngo nge simba mu Rwanda sibyo ntago kenshi mba ndi okay ndahaboneka ni wacu mpagera kenshi kubera ko hari byinshi mba ngomba no kuza mpafite naba sibyo ajya kubeshya ngo mfite inzu yabibeshye umuryango we ntiyabimbeshye cyangwa se ngo agire undi abibeshye aza kubibeshya mu kiganiro ariko abibeshya mukuru we ni ba abantu bakunda udutwiko ni ukwa ngo ni ugukunda agatwiko kugira ngo abantu batabona ko agiye gushaka nta nzu bubatse sibyo arangije abigira nk'aho ari turufu
ubwo rero mu kiganiro baza kwa ngo nababeshye ko mfitinye ntacyo cyo kivuyeho murakomeza mutegura ubukwe dukomeza gutegura ubukwe mu gutegura ubukwe bagiye bamvuna barananiza bananiza mu buhe buryo we na Marene we Marene we yaje ku koherereza umukobwa voice note aramubwira ngo arashaka ko mbere y'ubukwe ho iminsi 3 ngo bazatembera ngo akajya kumumasisha ngo bakajyana muri massage heza ngo biraruhura ngo ariko fofo ngo mfite ikibazo ngo muri reception ngo ndashaka ko mushaka abantu bashinzwe umutekano wo ku rwego rwo hejuru ngo kubera ko ngo ntago nize abantu ngo bangurira ngo baranyanga ibiki n'ibiki naje kubaza fofo ndamaze se si umunyarwanda kazi bamuhora iki ni iki yikeka mbwiza ukuri arambwira ngo nyine ngo niko abakire bamera ngo ntago wamenya ari ibiki ngo buriya baba bafite impungenge zo gupfa basize ibifaranga he ndamwihorera hanyuma iyo voice note ndayikipinga ndayihorera nyuma nsimbutse kuko ibyo twavuganye ni byinshi ntago amezi abiri wayavuga mu kwezi warugeze mu cyumweru cya nyuma cy'ubukwereka aha mu cyumweru cya nyuma duhere ku cyumweru cyakibanjirije aho Marene yaravuye Canada aha hariya nakubwiye ngo uriya Marene aba muri Canada aba muri Canada aho nakubwiye ngo bantukiye mu modoka mbambaza ngo kuki uko ushatse gukora ubukwe nta mafaranga aho ngo mwahuriye ku isoko hano mu mujyi twahuriye ku isoko Nyarugenge ndamubwira nti ese Marene kumbwira ngo nkoze ubukwe nta mafaranga n'amafaranga ngahe nagira kugira ngo nkore ubukwe ndahura njyewe ubushobozi mfite nibwo nzakora mu bukwe hanyuma namwe nk'abantu ibi nimutwunganira ni byiza ariko twebwe nk'ababiri bagiye kubakana dufite ibyo tugomba gutegura mu bushobozi bwacu hanyuma abashaka ibirenzeho bazareba uko babidufashamo tubigereho nahise nshaho ndagenda bukiye mpamagara umugore ndamubaza se mu by'ukuri wampamagariye iki kuza kuvugana na Marene ngo yango shiri ngo nago nari nzi ko ari bukubaze kuriya ngo numvaga ko uri bumubwire ko nta kintu ufite ngo akadufasha none se ko atari ko byagenze akaba yatugira inama yo guhagarika ubukwe tubuhagarike ngo hoya ngo nta mpamvu yo kubuhagarika ngo ibintu byageze kurengwa ahubwo ngo twazakoresha ubushobozi bukeye yes ni byiza ngo wemere ubushobozi bukeye na n'ubu nta mafaranga mfite ibyo wambwiye ngo ni mbeshya ibi n'ibi nge sinzi kubeshya mbeshya none aha mu minota 30 nkaba mvugishije ukuri nta yindi nkwano mfite ndetse urumva bakiza Marene hari umu decoratrice yashatse ngo njyewe mpindure decoratrice wanjye nari maranye amezi abiri nahaye ikiraka urumva nahaye avance arangije ngo wafite ubikora neza ngo unamufitiye amafaranga baba barambwiye ngo uriya mureke anayajyanye ni byiza umudamu kugira ngo mukureho mbese mwikuremo muva nkore withdraw y'icyo kintu azakora byamfashe essence nyinshi kubitekerezaho byonyine ngeze aho ndabase k'umugore utagiye inama n'umugore n'ubundi arasenya ndabyumva umugore ndamubwira nti rero bavuze ko bagiye gutanga decoration yose ibintu byose bikenewe nti bambwiye ngo nguhakanire ariko niko bari bambwiye ubwo hano mpafite nyine nuko nta biteguye byose ariko ndabifite sabe oya ntacyo wowe tubwire noneho byaje kuba ngombwa ko ampakanira nako mpakanira uwo muntu ugomba kudekora bampereza bampuzana wa wundi mfata barayinapsi banjye ndababwira nti tuzajya kwipima imyenda hanaha bari bemeye ko bazaduha imyenda urumva mukuru we adoda amakanzu y'abageni akanakora ibintu nyine bya ibyo kubukwe nyine aravuga ati umuntu adodera ntabwo nshaka kumuvuga ngo azamuha imyenda y'ubukwe yose ndabanti bya bintu nibyo noneho ndumva bishoboka biza kuba ngombwa njyewe bampaye nimero y'urya mudamu ngo muvugishe
muhamagaye arambira ngo urumva waza ugatora ibintu hano nta mafaranga uduhaye numva ngo yemukana hano hari mbonye ya ntusa iyi message Marene yavuze ngo aya iryo juru rya Marene rireka kurikena sibyo reka dushyireho nta burenganzira yaduhaye sawa ntacyo ubu irya madamu ryo ko namubwiye ko nta bushobozi ubwira ibikubiyemo nta kibazo kuko niko kuri kwawe okay urumva rero amaze bamaze kumbuza uwo mudekoratrice bambwi banyijeje ko Marene afite umudekoratrice wiwe kandi ubikora neza bampa amafoto y'ibintu azadukorera by'ibitangaza ndabanti ntacyo bitwaye bambwe ngo nta nigiceri cy'icuma azanyaga okay ratuze ndatuza ndatuza bankira muri pending hashi mu cyumweru cyanyuma cy'ubukwe nibwo bambwiye ngo wa muntu arashaka avance urumva na avance se yangaye bambwiye ngo nimbe muhaye nka miliyoni n'igice oriya fite se ibyo byose nyine nuko tutashatse gukoresha mfite ukuri hano igihe nikigerage nzabihostinga byose kuko nange baranyandagaje oya hano twebwe ntago twandagaje oya kwisimbi sinshaka ko bijyaho nshaka ko nzabishyira muri Babura TV niyo yanjye ariko nzabishyiraho nyuma sibyo nzajya mbikora kugira ngo atazanabyibagirwa kuko biriya nagara amateka yibagirana mu Rwanda hose kugira ngo ngaragare nki banyita umweskoro nkaho narimbazi miliyoni n'igice bati na avance ngo na avance ndabaza nti none se niba miliyoni n'igice ari avance ubwo dekorasiyo yose nangahe ngo ni miliyoni 3 n'igice none se ko mwavuze yuko uriya mudamu murimo mumwishyuza amafaranga ngo abafitiye mukaba mutangiye kuntera stress kandi nari mfite uwo nishyuye avance kuki mutangiye kunaniza n'ukubera iki arambwira ngo uri imfungu rya mudamu niwe Marene yiyumvamo ngo rero none turakora ibintu ku bwa Marene cyaho ni ku bwanjye na fofo mumbwize ukuri turi gukina ibiki barananije barananiza cyane mfata fofo tujyana ahantu hano Saint Famille turicara ndamubwira ni ibintu ndi kubona murimo mbwize ukuri Aida nagatwika ushaka ni status ushaka cyangwa se ushaka kubaka nta kintu yanyishyuyeho nonyera ndabimwandikira kuri message nti mbwize ukuri ibintu murimo ni ibiki murimo murankina ni ibiki arangije ngo urumva ngo mu cyumweru cya nyuma ngo Satani bari gukora cyane Satani muziko ntemera Satani siko nta n'Imana nemera iby'umuntu ku giti cyari kumbwira ibyo bintu uri murambwira ngo Satani yagufasha kubwira ngo mbwira kuri gutegura ubukwe bwa Marene atari ubukwe bwawe uri gutegura nge ngiye gushakana na Marene cyangiye gushakana nawe mbwiza ukuri uwo tugiye gushakana ibintu byose Marene ari kuvuga ngo ibi ntabishaka kugeza ubwo mumpa umuntu wababwiye ngo mumbwira ngo abafitiye amafaranga kandi mushaka ahubwo kugira ngo tumukoreshe tutazamuhemba nibyo mushaka icya dekorasiyo gumwa cyanzuye hiki icya dekorasiyo kuwa gatandatu nijoro narabwiye mugore nti bitekerezeho neza ibintu murimo kuwa gatandatu nijoro saa moya oya saa munani nahise ntangira gukora ibyanjye nyine mpamagara umugore ndamubwira nti madamu uremera ikanzu ndi bukwambike ngo niba ari nziza ndayemera ubwo yashakaga ikanzu ya 300 ndamubwira nti ntayo mfite ayo kuyikodesha umunsi umwe umunsi umwe ni isaha imwe ahubwo noneho ntago nashyizemo ubwo mbere h'iminsi ibiri h'iminsi itatu bansabye ibibanza byanjye ngo mbibahe babigwatire noneho babwire umuntu anyambike ndamubwira none se ariko wibuka ko sare burya hakiri imideni niba mubigwatira mukishyura sare mukananyambika ntaho ndabyemera naho niba ari ukunyambika gusa no gushyiraho indabo ntazanahagurukana ibintu nzambara umunsi umwe madamu bitekerezeho neza mu by'ukuri mfate ikibanza nkibahe nyambare mikote ndi buvanemo bahita batwara uwo munsi
hanyuma nyuma nimbura amafaranga yo kwishyura se mugiye kugitwara muhite mugitwara ngo yango Marene ngo bari muri business ngura bifata nkaho ari umucuruzi nk'abandi bose ntufate ko ari Marene ngo nuko ari wubonetsa ko kanye he noneho muhi kibanza ntago yakwizera nk'umukobwa we kuri miliyoni n'ibihumbijana murimo murashaka none se mubaze ko nubundi ikibanza kingana n'amafaranga mwayampaye ko mubona ko nagize shoke y'amafaranga mwayampaye nkayagenere uko nyapangira ubukwe bwanjye kuki mushaka ko nyambaramo yose ikibanza cyose nacyambara ngewe ndamuhakanira ngo nibwo nayise rero mubwiza ukuri ndamubwira ntoke madam niba wemera ikanzu ndi bukwambike stress free uze kuza ujye kwipima ikanzu hanyuma wowe na Marene na mukuru wawe mbahagaritse kongera kwinjira mu mitegurire yuko nzabakira ko bantegekaga ibintu byinshi nzabakiramo ugomba kutwakira muri ibi ugomba kuzana amatorero ugomba kuzana ibi n'ibi n'ibi ariko ibyo bisaba ubushobozi kandi mfite ubusa kandi nta kintu mfite kandi urabizi kuri momo yanjye mfiteho zero balance uretse message za ati mukiriya mwiza bati gahunda MTN ni company ikora ibi n'ibi mukiriya mwiza mukiriya mwiza mfiteho zero ubundi zero balance ntago ari account ntago iba yitwa account iba account ifite balance noneho umukobwa nabimbwira ngo Imana iraza kutugirira neza Imana iraza kutugirira neza mukuru wa madamu yaje kumpamagara kuwa gatanu nijoro njyayo mu isoko tumarana nk'isaha mubwira ko nta mafaranga mfite ati rero bihamagara Felix ubimubwire uwo ni musaza wabo Felix twavuganye nk'amasaha abiri kuri telefone ndamubwira nti nta mafaranga mfite kandi rwose mubyumve mumbwire uko tubigenza none ati rero niba nta mafaranga urumva ko bitakunda nti okay nta kibazo nubwo rero ntago nzirirwa nzi ati hoya ati mafaranga sahagari ku rukundo ibyo byose ati mwe mugomba kuza Imana ikazashyigikira ibihari ahubwo niba hari nibyo mudafite tukazasharinga bimwe na bimwe tukabibatiza nk'umuhango nti nta kibazo ngewe umukobwa wanjye azi neza ubushobozi mfite ntago nigeze mwishushanyaho iyo dote aho ngo dote mwari mutarayikora twari tutarayikora ahubwo ari bwo buzacya tukajyayo ubwo tuvugana na musaza na uwo musaza we Felix twavuganye nk'amasaha abiri arambwira ati ubundi satana aratera ariko mugomba kuba abantu b'abagabo n'abagore ubundi tukabashyigikira mu bushobozi buke buhari niba twari gukoresha ibi n'ibi tubigabanye niba hari kugira ibi tukuremo ariko bikunde nti nta kibazo so kwa gatandatu saa mbiri nibwo nari mbonye umudekoratrice wampaye ikanzu yajyanye ubwo akimara kumpa ikanzu nahise mbwira madamu nti please wewe madamu na Marene na mukuru wawe ndabahaye jeans mu mitegurire yuko nzakira abashyitsi banjye ibyo si uko nzabakira nta mwebwe mutegura iwanyu nanjye ndategura iwanjye kuko muri kumvanga cyane biragaragara ko hari iyindi dilo murimo yego mumbabarire ntihagire uwongera kumbaza kuri icyo kintu ni kandi ubibwire Marene ubimubwire dusema cyangwa se usakuze ubwire ko ntashaka irindi jwi ry'uko ndi bumwakire yego tuvuye aho ngaho turabyemeranyijwe mu isoko rya Nyarugenge nise mvugana n'uwo mudekoratrice muhaye avance yo kundekorera buracya nyina mpa n'imyenda yose ikenewe umukobwa ahita ambwira ngo rero ngo mu myenda bari buguhe ngo mpamo imikenyero ngo umubwira ngo mu imikenyero 24 ntiyo ntayo nateguye ubwo uzakenyera zaza wizaniye ndamwihorera yaje kurangira bukeye mu gitondo umusaza mukuru ahamagara umusaza mukuru wanjye baraziranye arambwira ati burya ntago ibyo bintu byanyu ndi bubizemo kinumvishe bidafatika umusaza wawe arakubwira ati ntago ndi buze umusaza mukuru wanjye arambaza ati se ku musaza
uko amazina y'abasaza mbabarira yego kuba ababyeyi tuze kurikuramo arambira ati hari ikintu biziho nti ntacyo mbiziho reka mbaze madamu madamu ndamuhamagara ndamubaze se umusaza mukuru wawe ko yanze kubizamo ni ikihe kibazo cyabaye ngo mwihorere bana nguri ya nataza ngo haraboneka nabandi nkita ntangira kugira impungenge twari turi nyabugogo muri station hari ya wari umuntu wa dote wari umuntu wo gusaba no gukwa n'ubukwe nyine hari sande eh wari umuntu umwe eh ni umuntu umwe ko byari kuri 31 z'kwa 12 2023 ndangije nkita numva ngize doubt ngira ubwoba ariko ndikarumwe ubwo uko turi gustruggling dushaka ko duhura ngo tugende ni nako amasaha arimo aricuma ndangije tuza guhaguruka turagenda twagiye dutinze rwose twari dufite dote ya saa 2 duhaguruka nyabugogo saa 3 eh duhaguruka saa 3 impamvu nyine zitandukanye nubwo bushobozi kandi bukiri kubizana mujya gukwa tujya gukwa tugenda turasaba turakwa tumaze gukwa turabaraduhekera umugeni turaza tugeze mu nzira dote byari sawa biryoshye nta kibazo dote byari sawa nta kibazo cyabaye twageze mu nzira nyamata na dote yabereye nyamata yabereye iramiro muri nyine ni hirya y'inyamata rangije umushoferi akata muri station muvahese tuvuye gusaba no gukwa tugiye ku kiriziya mugeze inyamata tuje Sainte Famille nubwo Marene yivugishijwe ngo yagiye kubona ngo abone imodoka zikase ngo zijya muri station nkaho Marene tutari kumwe mu modoka ariko noneho umushoferi nta kintu yambiye nta kintu niki kimwe yambiye ninge bosi wiwe uwo munota sibyo bosi we ntiyampamagaye ngo ambwire ngo hari iki kibazo naraye muhaye amafaranga ahubwo hari ukuntu umugore wawe yabivuze ngirango natwaheze kuri station ngo hehe kandi abantu bose Marene urimo urabivuga ikinyamakuru yakoranye mu kiganiro none se ubuyobozi bagenda gute ko twese ko narebize baniye ngo hari akantu k'agashapeli ngo bari guto kugenda njyayo ngo barewe umuntu wabasezeranye noneho urako kanya umugabo baraje yicaye ndamubaza kuri stasi agusanga mu modoka yicaye abadukurikiye nabo wabagira ba Marene baba ntangiye kugira dute ibintu byose nimba tugize ikibazo cy'imodoka gutya eske kuri sare ko harateguye mwari mu nzira haza ikibazo cy'imodoka haza ikibazo cy'imodoka ni ukuvuga ngo urumva bibaye nk'aho babicuritse niba turimo tuza turi kujya Sainte Famille sibyo aho ngaho hajemo ko ngo haje agasare agashapere gate urumva niba barimo bakomunika no ku kiriziya ni bande ko mubyara wanjye ariwe padiri wagombaga kudusezeranya sibyo ari nge twakomunikanaga ariko utubwira ati turabategereje abandi bari kumbwira ati uzi ko misa ari kardinali wayisomye urumva noneho bakambwira ati mubanguke ati giye muhagerera cyose turabasezeranya noneho mu gukataho ngaho ni diro iyo niho diro yari itangiye kwavuze ko habaye ikibazo cy'imodoka ikibazo noneho nawe mbwira bavuga ngo imodoka sinari nazishyuye sibyo muri uru Rwanda cyangwa muri iyi si hari umuntu wahagurutsa ve witiwe mu rugo akayijyana akayishorera itishyuwe tega n'amasezerano mwagiranye none niba giyewe urumva muheto sibyo yanyatse amafaranga kwa gatandatu nimugoro arambwira ati rero ohereza amafaranga yavanze kugira ngo tuze kohereza imodoka sibyo amafaranga ndayamwoherereza doko nta kibazo cy'imodoka cyavuze nagira ngo dukomeze niho cyavuke nyine nuko ngo iyo ni diro bari bapanze niho cyavuka nuko ngo aho ngaho ahantu ngiyewe byambereye urujijo naho bavuze ngo imodoka zigize ikibazo urumva kujya kunywesha ni ibintu bisanzwe ku modoka imodoka yari yose yajya kunywesha kuri stasiyo ahubwo ukuntu yagiye kunywesha igahagarara muri stasiyo ntihave ntibambwire ngo habaye iki kibazo ntibambwire ngo ni ibihe bibazo byavutse tukamara iminota igera kuri 30 umushoferi ari muri
ngo hereza amafaranga abana ngo hereza amafaranga agakomeza hamagara ubusa kumbi ari ugukereza ibintu urumva kwa ngo we yari yishyuwe kuza gukereza ibintu urumva ko twamaze nk'iminota 30 cyangwa se yes nka 30 cyangwa 45 ari kubeshya kuri telefone atana hamagaye ngo yereza amafaranga ngo ndi kuri station ngo tunwe sanse ngo yashizemo urumva yabanti ese ni sanse yangahe kuki mutambiye ngo nyiguri urumva tishyiramo 15,000 mpita mbishyiramo muri vewit muri vewit urumva 15,000 mbishyiramo turagenda ubwo twigiye imbere gato ahubwo aho niho haturutse riot urumva riot yaturutse hehe yaturutse ko ubwo Marene yatangiye kuhango nibangwa ari ikibazo cy'imodoka ngo nikampamagari yange izi dutware hanyuma cyane abana gusezerana utarageraho ngaho muri iki kiganiro umugore wawe hari ahantu yavuze ko yafashe umwanzuro wo kutajya kukiriziya ku bushake bwe kubera yuko ngo yanze kujya gukinisha Imana nyuma yuko yari yakuvumbuye nibyo yavuze mu kiganiro nibyo yavuze mu kiganiro aho arabeshya ntago ari ku bushake bwe kuko ijwi rya Marene ndarifite hano sibyo mu kiganiro nzacisha kuri Babura TV byo njyewe nzabishyiramo byose sibyo kuko nahise nabonye ibintu birimo birambera aho mpita ntangira kuri codinga mu modoka sibyo Marene yafashe icyemezo avuga ngo mu byihorere ngo umwana wanjye ngo nago natuma agenda gusezerana sibyo ngo ndabihagaritse ngo wenda bangaye ubukwe bwapfuye donc muri mu nzira eh bwapfuye turi mu nzira ntimwageze ku kirizi ntago twahageze ubwo padiri wamubwiye iki padiri nari kuvuga iki bwo nari mfite ijambo urumva nari mfite ijambo uwo mwanya noneho hubwo Marene we yafashe icyemezo umwana yatangiye kurira cyangwa se madamu si n'umwana Daniel ngiye gukomeza abana mwita umwana nta mwana ujya gusezerana batazana ariko abona umwana wa Marene niko yabivugaga cyagiye ntago nari ngiye kurongora umwana urayangwa imyaka barongoreraho si 18 21 nishaka ibe 25 uriya ngo nafite ingahe ntago mbizi reka cyakomeza urumva bakomeza bamwita umwana byo kugira ngo basingize amabi ntago mbikunda gyewe buriye nuko ngo Marene nta mpamvu yuko yajya gusezerana imiryango yose yagomba gufata umwanzuro ngo ari Marene nicyo aha ubwo gyewe ikintu cyandakaje nahise mbwira abantu umuryango uje nababwiye nti Marene afatira imiryango yombi icyemezo gute ku buryo asenya urugo rugiye rwubatse already niba njye naramaze gusezerana n'umuntu n'umugore wanjye sibyo kudufatira icyemezo akavuga ngo afashe umuntu aramujyanye ni icyaha ni skandale sibyo nabwira nti ntago bibaho ko umuntu nk'uyu yadutegeka imiryango yose ubwo mu modoka madamu yatangiye kurira atangiye kurira oya wenyine Marene yaranyibukije akantu tukiri hahandi kuri station Marene yarambajije ati ibi bintu ko mbona birimo akavuyo ati kuri sale ho bimeze bite sibyo ndamubwira nti kuri sale byihorere ati none se ubwo decoration imeze ite ati bimeze bite ndamubwira ni Marene rwose twaraye twumvikanye ku imitegurire yuko ndi bubakire ari ibyanjye ngenyine byari biteguye none urumva nari umuntu umwe ubwo ntibwari bwatashywe n'abantu benshi noneho arangije ati oya tubwire ni Mare numvise mbese andengere nkurikije ibintu byose byari biri kuba mu cyumweru gishize abandi Mare nta reception hari nta nibyo bya decoration bihari sibyo nitwebwe tugiye gusezerana nyuma yaho aho mbakirira ni njyuhaze sibyo nusanga mfite agataburete uricara kuri ako niko nagenye aho ni wanjye si wawe nubona nakwakiriye habi uhaguruke wigendere yego urumva hanyuma ibyo gushaka gukomeza mbasingize muri kunaniza ubwonko bwanjye no mbivuga gutyo ndigendera nako shoferi yati modoka turagenda twigiye imbere umukobwa akomeza kurira urumva ariko mu modoka mujya kukiriza ariko ni uburyo bari babipanze ni uburyo bari bapanze ko bari bubyicire mu nzira ariko nabanje kujya gusaba ngakwa urumva ibimenyetso bigaragaza yuko ari byo bari bapanze twabihereye mu gitondo aho umusaza mukuru we yanze n'inyangamugaya cyane yanze kujya mu bintu bidafite ukuri arangije tugeze mu nzira umukobwa arimo ararira njye namuhoza Marene akankuraho
Wimuhoza, wimuhoza mwihorere, mwihorere ubwo yarize nyine nta kindi. Umufitiye impuhwe uri Marene ngewe ndi umugabo we, umukunda cyane ninde. Urumva? Nani reka mwibarise. Ubwo iwanyu bakubazaga se wasubizaga iki kime? Mbaba bambaza. Bakubaza bati ubukwe burapfuye abantu babagabo batuhagurukije. Already nta nubwo nta nuwari kubimbaza. Ntabwo umuntu uri stress gutyo bamubaza ibibazo nk'ibyo. Uramureka. Sibyo. Uramureka kuko bibaye ku muryango wose, bibaye ku muryango wanje no ku muryango w'umukobwa. Sibyo. Twebwe babiri ntabwo burya twebwe babiri biba ari hayi cyane. Sibyo. Birashira imiryango. Sibyo. Utireka nibarize none umukobwa. Bo baketse ko bafite umuryango bonyine. Bagira ngo nge nta muryango nazanye. Bagira ngo nge nta muryango mfite. Sibyo. Noneho niba barabonye ko nagiye gusaba no gukwa nkajyana abantu ijana bagize ngo nibo bari butaha ubukwe bonyine kandi urumva niba iyo wagiye gusaba uburi umushyitsi ntago mugenda muri gitero sibyo abandi bose bari bari ku kiriziya hano Saint Famille ariho bategerereje ko tuva gusaba tu noneho ibirori bigakomeza abategura bategura ibiri ngombwa biza kuba ngombwa ko pare afata aratubwira ati mwaretse tugaparika ku ruhande tukaganira kuri iki kintu nibyo ariko se ko turi gukererwa ku amasaha yo yanze guhagarara ariko bafata icyemezo nyine tuparika ku ruhande pare ndabwira ngende uvugane na Marie ku buryo umbega ku kijyanye n'uko umukobwa ari kurira nicyo cyonyine niyo ijo baragiye baravugana baragaruka Marina agaruka mu modoka pararambwira ati ngwino tuvugane gatoya igihe ndimo nsohotse ndimo ndavuga nti mbega ambwire birangira ari kumbwira ngo ubuse ngo madamu wawe tumukarume gute kugira ngo aceceke ndambwira nti cyanze bikunze y'ikibazo gihari kubuza umuntu kurira ntago ari wo muti n'ubundi abageni bose bararira sibyo ubu ngubu turi kureba ku kintu turimo kurira ko ni ukubera nyine Marena ashatse kunca uta nanjye ngahita amubwira kuriya urumva ntabwo bimushimishije kandi ari kumwe na Marene we urumva ntako nanjye ntabwo yarambwiye neza igihe turi aho ngaho mu gihe muhagaze aho ngaho Marene ahita abwira umushoferi ngo ndakwishyura Atatsimodoka tugende. We n'umugeni baba gutaye. We n'umugeni bantaho ngiyewe na pare dusigara ku muhanda. Sibyo? Rekada. Mu muhanda hagatata ari no kuba ngo ni kuri rebaye. Sibyo? Umunsi w'ubukwe bwawe. Ku munsi w'ubukwe wa munsi muntu ategura ari umwe. Uwabasha kwitegura. Umugeni baba gutaye mu nzira. Aba ntaye mu nzira. Noneho dusigara aho ngaho bo. Bantu bari baduherekeje. Bamwe baraza nyine baratubona bavamo baza kutubaza ibibaye noneho mukuru wa madamu wa wundi babanaga mu rugo urumva bo bari bari kuri diro bazi uko ibintu bigiye guhita bigenda bahita ajya kuri telefone bakabeshya ngo nge nkababwira nti nimungarurira umugeni kubera ko ni umugore wanjye ntiburiya ndashimuzwa nti kandi ntimumvugisha amagambo menshi sibyo ibindi byose byaba nta muntu numwe ukwiye gufatira umuryango ungana gutya icyemezo niba Marene ari uyoboye iyi miryango yose twabimenya nyuma yuko ubukwe bubaye kumbi uwo mukuru wa madamu arimo aratujijisha ngo tugire ngo ari kudushyigikira mu byo turimo kumbi bari kuri connection yo kujya kwimuka Nyabyondo ajya no gupakira ibintu bahise bihutira bajya gupakira ibintu biri Nyabyondo mu rugo simbyo baragenda barapakira byose barabipakira wumva ko nyine abantera amabuye baba bavuga ngo nta kintu nari mfite mu nzu iyo kiba nta kirimo ntago bari kujyayo urumva se bari kujyana iki bari niki cyari kubajyana iyo inzi ibirempute noneho baragenda barapakira byose ari ibyo yazanye yari yazanye urabona hari ukuntu babanza kuza gusasa yari yasize ibyumba bifungiranye urumva noneho nge wansigira icyumba arambwanditse kurara mu kindi cyumba ndahaza ndaraho ngaho kujya gukiriza barapfuye umugeni ahita acaho ubwo rero
njyewe nasigaye ama telefone acicikana tuzi ngo turimo turagerageza gushyira ikibazo ku murongo tugikemure kumbi bo tageti yabo nukujya hehe nukujya kwimuka urumva baragenda barimuka noneho nkuko umva babeshya barabeshya ngo uriya nzu ntayo yaraze hano mpafite video arimo arahinga imboga yajyaga guhinga ahantu atazi aho ngo ntago yarazi ko nta kintu kiri mu nzu yajyaga guhinga karara hehe ko nabaga ntahari ko yigize umuzamu wayo yari yarambwiye ngo ngushe ngo narebye nsanga iriya nzu ngo ntago yararira aho ngaho ngo none najyane yo na sister tugiye kuba turiyo bamara y'iminsi 3 sibyo ntahari nta kibazo barahinga bahinga imboga bagira gute bararaga kuki ubwo umunsi uwo munsi w'ubukwe umugenda aragenda n'ibyo arabipakira arigenda wabyifashe mu gute imiryango wayibwiye ikimwabi ikibazo cyakemutse gute icyo kibazo nkwango ha ngewe nakururutse negera gare kuko ubwo bari bansize mu muhanda hagati nta namafaranga yewe mfite ujye gushaka bisi nta namafaranga nari mfite nibwo mpambuye za envelope abasaza bampaye ebyiri mu kujya gukwa zazindi bampaye ndi kujya gukwa mpambuye ntireka noneho ndebe icyo abasaza banyihereye ntege fungo ya envelope mabukwe yampaye nsanga harimo ubusa irimo ubusa irimo ubusa ndavuga ntiri nishyano ngushije mabukwe nibwo nahise nshyira ubwenge kugenda avuga nti ibi bintu bari babipanze fungo iyo data bukwe yampaye nsanga irimo amafaranga 500 yewe bya bintu n'original ntacyo mpombye immediately ni nahise ntoza umutima wanjye kwakira ibibaye nkahita mbyakira nk'ibyarangiye bitari busubire muri future yanjye urumva nita ntangira noneho step zo kubaho ntari gukurura ibyarangiye ngo mbijyane imbere ibyo ubukubu bivuyemo babarakuye nahise mbivamo nita nitahira ahubwo ngeze ubwo twagiye gutega muri gare n'abandi bantu dutegera muri gare hano I Nyanza hari hafi ya gare turatega tugera Nyabugogo tugeze Nyabugogo kumbi bo barimo barapakira ubwo hakaba hari petit frère wagiyeyo mu rugo wari ugiye gutegereza abashyitsi bari buze nyine tukaba kwa kundi nyine abageni iyo baje haba hari uwabategerereje mu rugo agiye asanga imodoka eshatu zose zapakiye zirimo zirasohoka bahita bamuterera imfunguzo hakaba hari akana ko muri famiye ya fofo yazanye mu rugo kagakozi arakahasiga akahasiga ibintu byose yabyimukanye ntacyo kurya gasigiye ntaki ibintu byose yatwaye umuntu twaragatwara na niki kirya gikrina umukoropesho itorosho sibyo umuntu agatwara mbega everything sibyo arangije umwana musiga aho ngaho urumva ngiye kuba stranded ntangiye kwibaza nti none se reka mbishime ko jyewe ya Maron uyu mwana w'abandi we biragenda bite sibyo umwana ndamubaze se byagenze gute kugira ngo akuza nambwira ko babiganiriye n'umupasiteri ngo baturanye ntoke nti nta makuru se wari ufite yuko muri buze kwimuka cyangwa se biri bugende gute nyine umwana nyigiraho ukuntu ndabwira ntuke kugira ngo stress zihagarare reka nshaka ubuyobozi bw'umudugudu bandi kuko bya polisi hanyuma nkohereza iwanyu babizi ngeze aho ndabantu ariko nta kibazo kiremereye kirenze ibyabaye nigendiresha matike ntega moto aho kugeza ni iwanyu cyangwa se urahazi urumva ndamutegera aragenda hari haciye nk'iminsi ibiri noneho nkiri kuri ku buryo ki ajya kwimuka nabanje kukubwira ko mbere yabanje kujya ajyayo kuhategura n'ibiki n'ibiki urumva ariko yajyanyeyo na mukuru we mbere tukibona inzu urumva baragenda bajya kuyipimira marido sibyo ambwira ko mukuru we afite amarido
Nicyo cyamaredo ariko wakivuze. Nari nakivuze. Yego. Reka twakikugira. Cyamaredo wakivuze nuko nyine inzu byaje kubivuza cyamaredo mu bivamo. Ahubwo nyuma yuko ubukwe bupfuye. Wasigaye mu buhe buzima wagumye aho ngaho nyabyondo cyangwa waje gukusura. Nuko ngo nyabyondo naraharebye ndavuga nti icyari kihanzanye n'ubukoro n'ukugira urugo. None ntiruhari. Amagara nyiri inzu ndamubwira nti nyakubaho. Niburya rero subijamerwe mu isaho. Sibyo? Urugo rwanze. Urugo rwanze hanyuma inzu yawe ndumva nayigusubiza. Aturabiteganya ryari. Ni very soon. Ni minsi mikeya nti ahubwo wampingahe. Ko ntacyo mfite cyo kwimukana ngo mvuge ngo hari ikinanize. Sibyo? Cyakora yari yansigiyemo radio yanjye yo yarayisize. Yatwaye cagi yambabaje. Asiga radio ndayikunda cyane radio yanjye. Ya, hanyuma ikindi yasize n'ikira. Ndumva yarasize radio. Ntacyo, nyuma yuko bupfuye wahise ujyayo. Ni ukuvuga ngo rero nahise nsubira mu buzima nari mbayemo. Nk'umujene. Nk'umujene. Mpita nahise nkora refreshback. Ngaruka muri njyewe wa mbere yo gutekereza ubukwe. Mbere ya 24 September. Sibyo? Ya tariki 24 natereyeho ivi. Nahise mfata ya minsi yose yari igezemo ndayifyanta yose ndayica ngaruka ntangirira kuri zero ntangirira kuri zero uta nisubirira rero mu bihugu nari nsanzwe mbamo umva ubirongero baselibateri baselibateri icyo rero nshaka kukubaza Jean Pierre akenshi ibintu nk'ibi bibaye bisiga amasomo by'umwihariko kuri wowe kuwo mwashakanye no kuri sosiyete byagusigiye iki niki byangije mu buzima bwawe kuko nawe bifite ibyo cyo byangije ya narahombye guhomba ko narahombye spiritually na urumva nahombye mu rwego rw'ibifatika no mu rwego rw'imitekerereze ariko kubera ko ngiyewe ngira high level of empathy sibyo ngira imitekerereze iri hejuru yo kwakira ibije byose ku buryo bitari bugere no kuri kimwe cya kabiri cy'ibyo ntekereza ku buryo bije niba ari ikibazo kije nkifata nk'ikibazo yese ariko ntikiruta icyo gisanze kigomba kujya ku murongo igihe cyo kugikemurira kikazagera sibyo ntago nabifashe nka nk'ikintu mu rwego rw'ababireba biraremereye ariko ku rwego rwanjye it's very simple biri very simple kubera ko ibibazo n'ubundi nta muntu ubaho utagira ibibazo kandi ikibazo cyose kigenda kijyanye na revuriho sibyo buriya Imana ukuntu tugarutse ku by'Imana ndabizi ko usenga cyane kandi buriya twajyaga duhurira mu ruhango Imana ntiyaguteza ikigeragezo izi ko utashobora ntago bikunda buriya Imana irabanza igashyira ku munzani kigeragezo nawe ubwawe uraki urabasha kugisporta gute ikakikora yabona ugishoboye pa kakirasuka ukitendekana nacyo so njyewe hari ibindi bibazo byinshi nagiye ngira bitaraka kabazo iki kibazo nagi iryo joro nihaye ikiganiro cyanjye nange ubwanjye sibyo turaganira ndibaza nti ese iyo umuntu anyereye ntagwe no kuba wanyerera ukagwa ikibabaje kuruta ibindi ni iki kandi buri Imana yanyeretse ko yambwiye ngo hari ahantu haranyerera ntuzusubire imbwiza ukuri irambwira iti wanyereye ariko narinze umutwe wawe kumeneka urumva nicyo kintu nahise nikonsoramo urumva kimfasha kwakira kirambwira kiti ese vugisha ukuri wowe uyibwiza ukuri sibyo warahubutse yego umaze guhuka uhuriyemo na niri ya skandari iyo aza kugera mu rugo sibyo ahubwo iyo utanga ibibanza nk'iyo ntanga ikibanza nabyo bikaba sibyo nari gusigaranye noneho nibwiza ukuri ndabo ndiganiriza ndibwira nti buriya Imana yagusezeye kuko nari mfite isezerano ntago nemera ko Imana buriya Imana ikora ibyo ishaka mu gihe ishaka ntago amasengesho yawe yakuraho icyo Imana yakuvuzeho buriya ntibikunda ariko wowe gusenga kwawe gushobora kukuyobora muri destiny sibyo
ariko nari mbizi ko ntagomba kuzagira urugo rubi urumva none se noneho kuri uwo munsi nabashije guhita nkora analize y'ingombi urumva nawe ntuzi ko nagiye kenshi zitangira ku munsi w'ubu yes nkiyugira amahirwe mugakomeza mu kiriziya cyangwa se mukagira umugisha mukajyayo amahirwe cyangwa sinzi mu mugambi w'Imana iyo mujyayo muhatiriza bigakunda mukajyayo uziko rwari kuba rusenyuki rwarasenyuki igahanga ni igahanga ni Nyamata batubwiye aho mwahagaze ni twahagaze Nyamata ahambere buriya no kuvanga urugo rwari rwasenyuki hari ahantu muri station sinavuga ko rwasenyuki aho ngaho ushobora gusanga rwasenyuti umunsi wateraga ivi mu gihe ugihora n'umukobwa ku munsi wa mbere ubundi nibwo rwasenyuki nibwo rwasenyuki hari ikintu mwari kugumana mukamara na nk'imyaka 10 cyangwa umwe cyangwa amezi 5 rugasenyuka ukarenganya umugore oye nawe kwikwirenganya kubera ko wakoze amakosa we nange nakoze amakosa buriya guhubuka bavuga ngo yihuse yabyaye igihumye ariko ngiye ntiyabyaye igihumye ahubwo yabyaye ikinogotse amaso nangwa n'igihumye gifite amaso sibyo wenda washyiraho na ni ngewe yabyaye ikinogotse amaso none se Peter ariko ubuteganya kongera gushaka undi mugore gushaka ntago nzi ngo imbere hameze hate kugerageza buriya never give up uriya ntiyari uwanjye sibyo kandi koko uretse ibyo twe amahitamo y'abantu cyase amarangamutima gutereta ni ngombwa sibyo ubu warashaka no gusanga waratangiye umunco ahubwo nyuma y'ukwezi kumwe zutangira gutereta rega nta kibazo cyahatari cyabaye Imana yankijije umusaraba yego ntiyankuye imisaraba imbere ariko yankijije umwe haracyari n'iyindi cyangwa se hari inzira nziza ntumbwire ko wabonye undi ntago ndamubona nta nubwo nta nuwo natinyuka ku mu mutima wanjye ntago biraza sibyo nta nubwo ndumva numva nari hae 5 years ariko naba nshashe hari nigiye mu meza ngahe naba wakongera ugashaka okay wenda hari ibyo ntazategura reka dusoze wifuza iki nakubajije ibibazo gusa utunaretinga story yawe uko byakugendekeye ariko hari icyo ufite ku mutima ushaka kubwira abantu bo kwisimbi niki ya kuba kunzi bisimbi tv murabizi ko isimbi tv tuyigiraho byinshi tuyigiraho byinshi tuyikuraho amakuru meza tuyikuraho ubutumwa bwiza tuyikuraho inama nyinshi kandi zubaka sosiyete ni nayo mpamvu natekereje hari abanyamakuru benshi bampamagaye cyangwa ibinyamakuru byinshi byashatse ko tuganira nk'abasimbaho umwanya kubera ko nabaga nzi ngo barashaka rayotsi bashaka byacitse ya ntago nge ngambiriye byacitse ahubwo ngambiriye gushyira ukuri ku mugaragaro kugira ngo abanteye amabuye hariho abanyise umweskoro ukaza ukanyita umweskoro kandi nta kintu na kimwe nkunziho unziho sibyo ukifata gusa ukanyita umweskoro nk'abari abampamagaye ngo ndi umweskoro mu kiganiro uzumva kuri iriya yindi uzumva banyita umweskoro cyane ariko wakibaza umuntu ko tutari tuziranye nari ngiye kumweskoroka iki ese ni icyagaragaza nari mweskorotse ese abari gukora comment bakanyita umweskoro bashingira kuki sinakoye sinakoze sinagiye mu rukiko umugore si uwanjye hanyuma ibyo byose barabivuga bashaka kugira ngo bashyushye sibyo ariko jyewe nta nubwo wenda muriro watse nawe uzimya none hari kuzazima sibyo ni amagambo sinzajya ku meza ngo nyahasange urumva icyo nagiraho inama abantu cyane cyane generation y'uyu munsi urubyiruko aba ingo z'uyu munsi birinde ikintu cyitwa gukurikirana amafaranga cyane kurenza gukurikirana umutima wese rero gukurikira amafaranga niko bitekereza nicyo mbitekerezaho kubera ko yaketse ko ndi umudiaspora ufite amafaranga menshi noneho hagiye gutakarama agahita ankorera nyine turiya dukoryo urumva we yumvaga ko yasanze nta kintu cyangwa arabimuhisha aya ntacyo namuhisha iki se mfite iki ntacyo mfite sibyo ahubwo we yabonye ko nta kintu nifitiye Marene waramubwira ati reka nzagushakira undi mugabo bana ibyo byihore tuzabona abandi bo kurya
ngo ngo mwihorere hanyuma guhubuka si byiza nawe wemera ko wahubutse rimwe se si uguhubuka narahurudutse sibyo ni nk'igiteja cyavoka buriya njye nakurikije ko nshaka umugore mwiza cyangwa se urugo rwiza nkagira ngo hariho abakobwa beza abantu bose mbafata nk'abana beza buriya kera najyaga mu kabari nk'inywa gacupa nashyiramo kamwe iyo ninjiraga nkashyiramo kamwe nabonaga babyina ibyo bari gukora babasaze barabyina ibi aka kabiri nkatangira kubona abantu bose ari beza aka gatatu abana iburyo isi ni nziza buriya rero nari nabaye nk'umuntu wasinze ababona abantu bose ari beza nanjye uriya namugereranyije n'umuntu mwiza uko numva ndi mwiza sibyo numva ko nkwiye guhuza n'undi muntu mwiza rero imana ntishobora kwemera ko ibintu by'ibinyoma bibaho urumva as long as either nk'uko wenda we avuga cyangwa njyewe mvuga muri twese hari uwari ugize urugo rubi sibyo maybe nari kuzamubera umusaraba cyangwa yari kumbera umusaraba igihari ni uko no perfect this world kuba rero nta perfect hari igihe nari mubi imana ikamundinda hari igihe yari mubi imana ikamundinda sibyo ariko nubwo tuvuga ngo kwiga umuntu ntibishoboka ariko burya hari na notion de base wowe nibura ubu ngo wamenye umuntu ntago ndamumenya ntago ndamumenya ariko nibura nabonye resulta yo guhubuka ku muntu we nta nino kumenya umuntu ntabyo namenye ariko nibuze ingaruka yo guhubuka iyo narayibonye isomo narikuyemo sibyo isomo narikuyemo igisigaye ni ukwitonda ariko no kwitonda ndabizi ko nyine ntaheza hisi sibyo ntaheza hisi ariko birashoboka ko mu isomo rirerire dufite muri iyi si ry'ubuzima harimo ikizamini njyewe nakozeho agatesite nakozeho agatesite k'ubuzima ubu ngubu nibura hari ikizamini wakoze cyane nibuze njye nakoze tesite reka dusoze dushimire Kimenyi Jean Pierre kuba nibura nawe atanze uruhande rwe akavuga uko abitekereza akavuga uko byamugendekeye ibihombo byamuteye mu marangamutima mu bifatika n'ibindi byose urumva mu buzima buri imbere nabwo ibingibi bizajya bihora bigarukamo dore mwabishyize na online hakunyine nta kundi niko isi bigenda Jean Pierre ndagushimiye nyagasana kugirire neza any support mu gihe uzaba uri mu Rwanda Simbi TV turahari wakoze murakoze cyane nanjye ndabashimiye cyane kuba mwampaye umwanya wanyu nanjye ndumva ibyafasha abanyarwanda muri rusange cyangwa se abatuye isi aho baba bari hose ni wo murongo twahawe ni murongo web 3 cyangwa se iyi social media isigaye igera ahantu hose rero wayinyuramo wubaka isi utubatse umuntu ku giti cye wubatse abantu bose babikeneye kuko hari n'abadakeneye kubakwa ahubwo bakeneye gusenywa cyangwa gusenya yes ingombizo ntizizabura si n'iza mbere si n'iza nyuma ariko buri muntu wese ajya agerageza ashyire adating atelete akunde amenye uwo bari kumwe nibuze sinzi ikigereranyo nabishyiramo kivuga ngo umuntu yakunda igihe kingana iki ariko nibura wagakwiye kumara nibuze nk'amezi atandatu ziranye nta gihe runaka cyagenwe hakundana ukwezi bikaba ryohera urakundana imyaka itanu bikabiha ni ukubaza Imana Jean Pierre wakoze cyane murakoze cyane Sabe